Umurongo wa 4, Yesu arabasubiza ati mwirinde hatagira umuntu ubayobya. Umurongo wa 5, kuko benshi bazaza biyita izina ryanjye bati ni njye. Yesu ashimwe rero abadukurikiye kuri GM250 ya channel rero ibasobanurira inzozi, ni ya channel ibasobanurira ijambo ry'Imana. Tugiye kurebera hamwe ibimenyetso bigaragaza kugaruka kwa Yesu, cyangwa se ibimenyetso bitwereka ko turi mu minsi ya nyuma mu mperuka y'isi. Turifashisha ijambo ry'Imana dusoma muri Bibiliya mu gitabo Matayo ibice byaho 24, turasoma guhera ku murongo wa 3 kugeza ku murongo wa 14. Yatwihuse rero tugiye gusoma Matayo ibice byaho 24, umurongo waho wa 3 tugeze ku murongo wa 14. Twamagambo uravuga ngo ibyerekeye kurimbuka kwa Yerusalemu no kugaruka kwa Yesu. Ibyerekeye kurimbuka kwa Yerusalemu no kugaruka kwa Yesu. Murongo wa 3 rero tujye guhora ngo yicaye ku musozi wa Elayono, abigishwa baza aho ari biherereye, baramubaza bati tubwire ibyo bizaba ryari, n'ikimenyetso cyo kuza kwawe ni iki, n'ikimperuka y'isi ni ikihe? Umurongo wa 4, Yesu arabasubiza ati mwirinde hatagira umuntu ubayobya. Umurongo wa 5, kuko benshi bazaza biyita izina ryanjye bati ni njye Kristo. Bazayobya benshi, muzumva ibyo intambara n'impuha z'intambara. Mwirinde mudahangayika imitima, kuko bitazabura kubaho, ariko imperuka izaba itaraza. Umurongo wa 7, ishyanga rizatera irindi shyanga, n'ubwami buzatera ubundi bwami. Hazabaho inzara n'ibishitsi hamwe na hamwe, ariko ibyo byose bizaba ari itangiriro ryo kuramukwa. Umurongo wa 9, ubwo nibwo bazabagambanira ngo mubabazwe, ndetse bazabica, muzangwa n'amahanga yose abahora izina ryanjye. Ibimenyetso bimwe bitwereka ko turi mu isi iri kurangira cyangwa se iri kurimbuka, ni uko batweretse ko ikimenyetso cya mbere hazabaho intambara, habeho ibihuha, habeho kwangana, abavandimwe bangane, umwana ashwane na nyina, umwana ashwane na se. Ariko ngo ibyo ni ibimenyetso bitangira, ariko ntabwo ari igihe cy'imperuka, ahubwo ni ibitwereka ko ari bimwe mu bimenyetso Yesu yabwiye abigishwa biwe bizaba biri gutangira. Rero Imana ibahe umugisha, kubera ko dukurikirana. Wandike muri komenti icyo udasobanukiwe, utubaze muri komenti tugusubize, tuhare ku bwanyu. Rero ukore subscribe, share na komenti kugira ngo tujye dukomeza tubane buri munsi kuri GM250. Bye bye.